mwaka kagari kakanzenze nahashakiye umugabo ariko tudasezeranye tubana gutyo gusa twarahuye neneho turabana tukayadupagasa n'ubundi nawe yakayabonekira akagikora nanye nkagikora ariko nyuma nyine abo umuntu w'umunyamahane naye abonye akayanywera yagera mu rugo asanga wenda hari aho njye wenda abonye ikiraka natetse akankubita cyangwa se nk'uko akambwira ati inkono yivane ku ziko mbese nkaburara njye n'abana ubwo nyine mbona bitanyoroheye ndavuga nti kugira ngo mu mudugudu bajye bahora bumva ninde bagize ikibazo ninde bateze ikibazo mbese n'abayobozi barabibonaga ko twasereraga kandi nta kintu dupfuye gikomeye njye ndavuga nti reka nshaka kuko niberaho n'abana banjye mbarere wenda Imana izamfasha abakuri nitwa Uwamahoro Delfina nka mfite abana batatu umukuru yitwa Uwineza Kararisa ukurikiye yitwa Uduhaye Parufete ndi nawe yitwa Uwayuketi tukaba dutuye mu mudugudu wa Kero kagari ni Kanzenze murenge n'Intarama okay umucaca rero gahunda yacu ni ya yindi kudaceceka ibintu byagombye kuba bishakirwa igisubizo reka dukomeze twumva ubuzima uyu mugore abayemo n'abana bagera kuri batatu ukuntu tubayeho nago nakubwira ngo ni byiza gusa biragoye ariko turabyihangana kuko nakundi byagenda nakubeshye mu kwezi nshobora kwinjiza nka bitatu bitewe n'akazi nabonye hari igihe nkabura nkicara nyine nuko mategereza ko nakabona inzu mbamo yo narayishyuraga mbere nayishyuraga bitatu umuntu nishyuraga araza areba abonye uko mbayeho arambwira ati rwose pe nujya uyabona ujya uhahira abana uzayihorere rwose uyiberemo ubuntu nuko mbona nyine yangiriye neza ubwo ubundi mu kazi nkora hari igihe nk'umuntu ambwira ati ngo inumpingire ubwo nkagenda nkahinga akama nka 800 ejo wenda nkabona undi cyangwa se simubone mbese nyine nuko nyine mbonye akazi wenda kikurikiranya hari igihe bya bitatu mbibona nko mu kwezi cyangwa se wenda hakaba harengaho duke bitewe n'uko nabonye akazi ariko mbese naga kazi gahari pe mbega kubaho nago byoroshye ntago byoroshye wowe rero udukurikiye ngicyo ikitwa ubuzima kandi inshuro nyinshi ugasanga si twebwe twabyikururiye ahubwo nyine twibona twabigezemo uyu mugore rero ukiri muto Uwamahoro Adelphine we byatangiye bite nge nubwo nize amashuri abanza nkayarangiza mu rugo nta bushobozi bari bafite bwo kuba bandihirira kandi ikindi nakoze cya leta nta nubwo natsinze kandi iwacu bari bazi ngo nimba ukoze cya leta ukaba udatsinze ugomba kwicara ufite ubushobozi hari amashuri ya 9 yari yaraje akagushyiramo ariko mu rugo ntabwo bari bafite ubwo nyine nari ndi mu rugo nafataga isuka nkahingana n'ababyeyi ubundi nkorora n'ingurube nuko nyine igihe kiza kugera umugenzi wanjye arambwira ati ngwino nkurangira ahantu tujya hari akazi dupagase ubwo mba mvuye mu cyaro nyine mbwira ababyeyi nti ngewe hari aho ngiye mu kazi ngiye gushaka amafaranga nuko mba nje mu Bugesera ubwo nyine nari mfite imyaka 20 ntangira akazi ko gukora ikiyede nkahinga umuntu yama n'umusiri wo guhinga nawo nkawuhinga kuko nari mbizi nuko ndetse iragera nyine nza gushaka
Numva ngo ikintu cyatumye mbana n'uwo mugabo. Njyewe twahuriye mu ako kazi hano twakoraga. Yari umufundi njye ndi umuyede. Ubwo kandi ikindi twakodeshaga ahantu mu gipangu kimwe. Afite umuryango umwe gutya nanjye nduri twegeranye mbese. Ubwo we natahanjye nkicara mu rugo nkakora ibyanjye nawe wenda akagenda mu kabari. Yaza akankomangira ati sumeze gute ni sawa. Ubwo nyine no yaba wenda asanze ntaranaryama tukaganira. Nuko tuba inshuti zisanzwe akaba ari njye wenda nzaniye nka fanta tukira ngo we fanta nkayinywa. Tumara igihe mbese turi inshuti ageze harambwa ati ko subundi kureba duturanye nanjye nta mugore mfite nawe nta mugabo waretse tukibanira. Gusa mbanza kubyangira ariko bakomeza nkurikirana ngeze aho nanjye ndabyemera nyine turabana kuko n'ubundi ntago nari bukomeze kuba njyenyine narabyemeye turabana. Umugabo rero kuva twatandukana pe na uhari yagiye iwabo numva ngo ni hirya muri ngenda mbese ubwo cyonzi nuko nzi ko yashatse n'undi mugore ibyo kuvuga ngo dufitanye abana babayeho gute ntacyo bimurebaho kuko se sindamubona simvugana nawe niba nabatekereza ntago mbizi. Gusa nyine abana bo bazi nabo ibibazo twagiye duhura nabyo barabizi ko papa wabo ari umunyamahane twararaga hanze turi kumwe cyangwa akaturaza ubusa. Nabo babonye tubaye twenyine tutari kumwe barishimyemo gakeya kuko atarahari ngo tubangamire. Kuva icyo gihe kugeza ubu sindamubona ntago nzi niba nabatekereza ntago mbizi. Maze imyaka ibiri njyewe ndi njyenyine n'abana banjye bashakishiriza nabona amafaranga nyine nkabahahira nkabasha kubagurira wenda utwenda nabwo byakwanga nyine nuko bakambara iyo babonye kuko mba ntabibashije kuko ntabwo najya kugura imyenda ngo baburare cyangwa se babwirirwe naho baba babibona ko turi abakene barihangana tukabaho uko ubuzima nyine bwacu bumeze. Abantu bazi uko ndi mu Bugesera mfite umugabo none ndi kuba njyenyine. Ababyeyi n'ubundi sinigeze nababwira ngo umugabo ntawe tubana kandi ikindi nubwo mbayeho nabi pe ntago nafata abana ngo njye kuba iwacu. Gusa baramaze sumeze ute n'indaho ese umugabo nkabwira nti nta kibazo kandi yagiye kera kuko n'ubundi se ndabibabwira ngo manuka njye kuba n'urubyaro se ntago byashoboka kuko nta bushobozi bafite bwo kuba twabayo ntago byakunda. Niyo mpamvu niyambira nkicecekera nkabigira ibanga kugira ngo ne kubateza ibibazo. Ngayo rero nguko Uwamahoro Adelphine nuko abayeho nyuma yuko ahunze uwitwaga umugabo we kubera inkoni yamukubitaga ndetse akanamutoteza mu buryo butandukanye ugasanga n'abana babigendeyemo. Abagabo nk'aba rero bareze usanga banezezwa no gutera inda gusa ariko kurera abo babyaye wapi. Wowe ukomeje kudukurikira wakwibaza uti uyu mugore ni iki ateganyiriza bano bana? Njyewe ubundi ukuntu ntekereza njye mba numva mu gihe kizaza hari igihe wenda nzabasha kubona n'udufaranga dukeya nkaba najya mu gasoko nkajya utuntu ncuruza buhoro buhoro uko mbona amafaranga nkayishyira mu gatsinda hari ibimina wenda nyuma y'umwaka cyangwa se amezi icyenda nabona nda nk'ibihumbi senkani ukurikiye nkabona nk'ijana ubwo nkagenda nshaka ikintu nkora kugira ngo amafaranga wenda ndebe ko yaniyongera mu myaka iri imbere wenda nkaba nagira nanjye aho mbarizwa nkagira ahantu natura n'abana banjye cyangwa se nkaba nakorora wenda n'amatungo magufiya
kugira ngo nanjye mu minsi iri imbere nzazamuke ne kuguma mu bukene nk'ubu ngubu. Nk'uko tubyumvishe rero, Uwamahoro agerageza kubaho ndetse akabeshaho n'abana batatu, ariko ku ndunduro aragira ati ahari mbonye wamfasha iterambere rya kwihuta. Bintu bindemerera ni ukubaho gutya ntagira aho mbarizwa, ntagira inzu yo kubana n'abamo yanjye. Ikindi cya kabiri ni ukuba mfite abana biga ntazi ngo bazakomeza amashuri. Mbese nyine ubwo ndumva uwamfasha pe yamfasha, nkabona aho kuba hanjye hatari ukuba ngo ndi mu nzu y'abandi, kuko ejo babazaza n'urura akambwira ati va mu nzu tugiye kubaka, nkahangayikira kugira ngo mbone ahandi hantu ho kuba. Ariko hari umfashije, ndumva byaba ari byiza.